Tugiye gusura bariya bakobwa. Yego. Ariko nitugera wenyine, dore ni wowe papa wanjye wakagombye kugira icyo ubabwira. Ariko wa mukobwa pe, nabonye ndahari bijya nubwo afite ubumuga. Sindagira icyo mbabwira, ni umusheri wanjye. Okay. Inama nakubwiriye urayikoresha nyine tu, twaje. Aha, nabyo nta kibazo, byashoboka, ariko kangenda. Ese wabyibagiwe aka kanya? Ntawe. Ariko ntabwo nibagiwe. Byumvaga na gahunda zawe. Ntabwo nibagiwe, tugende. Hari ikibazo? Mwiriwe. Mumaze mu Mukomeye. Muraho neza? Abantu si bareshya gutya, bavuye? Umusheri wawe wambwiye si nuwuhe? Kamanza nitegereze neza. Muri aba bombi ni uwuhe? Chéri wawe se kuki? Wiyibagize yuko cyagiye twahuye, utangiye kunyihakana. Ntize kuba twarahuye ntabwo bivuze ko ndi chéri wawe. Ese wirengagije yuko cyagiye nagusabye urukundo? None se nararuguhaye? Mbese cyagiye si wambwiye yuko nzaza iwanyu? Ariko ubundi wowe n'uyu mufani. Tukabyigaho neza. Mbese ko iyi myenda wari wambaye nariyo wambaye, ubwo wahinduye? Ariko urabona yuko guno munsi nameshe. Ndamunezeze, ndamundane. Uri kubona guno munsi ndameshe? Aya, njyewe ntacyo navugana nawe, ibyo navuze ni ibyo ngibyo. Ese wewe. Uko buragwira pe. Akasaku. Ahubwo mube mwicaye, mutazagira ngo tunarasuzugura. Dore ngiyi intebe. Babe banyicaza hasi iyo nabibutse. Undi se mudutuye? Icyo mutuzaniye? Tumutuzaniye sindi tuze kubasura. Ni umwe tugira icyo tubazaniye, none tubazaniye ku mufuka. Umufuka si mwe, abantu basa nkamwe mufite ku mufuka. Ehe. Ariko rero Amafaranga mfite i tutagiye kure rero. Nanjye akweretse uyu wahita umwanga, ni uko nyine ari inshuti yanjye, ndakwemera ko umwanga. Ndamwanga se? Ubundi ndamukunda. Engi. Ubundi ndamukunda. Ehe, yambwiye ko yakupfiriye. Barakubeshya. Ah. Bazareba hano Ah. rujyana. Watangiye kubivugisha gutyo n'ukunda kwemeraga. Uyu mukobwa rero, Yego. rwose pe, namubonye avuye guhaha, Mana. numva umutima guramukunze Uri no pe. kunukira, wagira urakaraba. Nyumva umuntu ufite parufa gutya, eh. Sha, Si uyu muntu wamwangiye? Iwanyu kubera ko Ndumiwe wari kabisa. bamenyere. Ah. Si wa mukobwa yabaye. Barengaje gutere. Nase ubwo buri uri kubona nameze nabi cyane. Wowe nubwo ureshya n'ubutaka, twava twikundanira. Ubundi ndi kubona. Uri kubona aba burundu byagoranye. Je nakubona mbona ngukunze umutima wawe. Okay. Iwe wanje. Aho niho neza. Eh, Ah, narigeze aho nawe ugera ko uzi ukuntu wari kuba ubumbye. Narose rero. Yewe, iyo unyanga wari kuzicuza umwaka wose. Nanjye Imana yabinyeretse. Ha. Nyereka ko ari wowe wewe wanje. Yego, nawe Imana yarabimbwiye. Okay. Turirimba ngo yari yarabikubwiye. Yari yarabikubwiye. Yari yarabikubwiye. Yari yarabikubwiye. Okay, rekera aho. Twicara. None simwe. Munsi mwa. None. Umvaze. Yego. Wazabwira uriya mushuti wawe akajya akaraba, nawe akajya asirimuka nyine, akanyura ahantu ng'abantu ng'abantu. Ariko none wamurebye? Oya, urahita rwose, ntacyo twavugana pe. Ya pataro noneho namubwiriye inama arayimesa. Kurira. Ubu noneho yakeye. Ese ubwo amazi y'iwanyu asura? Amazi, ubu twakuruye n'amazi. Mvana nawe. Namuzanye mu rugo arakaraba. Mba n'ikintu cyambabaje, yarambwiye ngo ndi ikimuga, ngo kuba ndi ikimuga ngo niyo mpamvu agomba kuza kundereta ngameze. Ibimuga si bibagaho cyangwa nababana n'ubumuga? Ngaho uzamugira inama rero unamukosore. Oya, ni abafite ubumuga. None uzamugira inama Ahubwo nyine wari utumije nanjye umukosore. ndice ngo nababana n'ubumuga. Aha, uzamukosore rero, yikosore, ayo magambo nagakiba kwereka n'icyo. Ahubwo si wo mungu ubona yagiye. None se akora iki? Wa musheri wawe iyi. Ari kuzana umwuka mubi ahangaha. Yarakwanze nawe. Nanjye ntabwo namwemera. Cya ngubu uvuga ngo cyangwa yese yigendera yagukwete. Ntose ngenda mushaka. Twigendere rero. Twigendere. Wowe- Chéri. Aha bafite ibyabo. Mugende nye, mana yanjye koko, si ubwo sinibujije amahirwe ra? Uriya muhungu nubwo asa nabi, ariko nawe kujya ndamugirira isuku kandi iyo sirimu, mu bigaragara ni iwabo habi. Ariko njyewe nari kugenda mumesera, habaga n'imyenda ya mangwa y'100 n'iya desi, nari kugenda mugurira agapira n'igipantaro akajya asimburana. Ariko nzareba Imana izongera kuduhuza tu. Mestre, umuhungu wanjye. Bimeze bite? Fresh. Ko wari warabuze se? Ntabwo nabuze, ahubwo narabuze. Gute se? Ya gahunda si ngo bimeze gute? Ya wa mukobwa si bukuru? Yego nyine, wa musheri wawe. Maze noneho yarangunze. Ko byaba ari byiza cyane ra. Yambwiye n'akazina, yambwiye n'akazina. Ukuntu binshimishije, ewe yewe! Noneho yarangunze rwose. Kabisa. Ariko rero ni ukuri kw'Imana Ubwenge pe. gutemwa. Wagira namuteye imiti. Ni ukuri kose, wagira namuteye imiti. Système nakubwiye. Abanza tu. Kuko atari iriya système. Ya système. Arabyemeye. Naragiye ndayikoresha. Noneho ambwira yuko icyo yari Yari inshuti yaranyangiye. nziza rega. Icyo yari yaranyangiye. Yego. Ngo ni ukudakaraba no kutamesa. None- Ariko ubu ngubu aho nameseye yahise angunda. Ndakunda. Dore ukuntu nari niteye Ateye n'icyaha. n'ifasi. Ni ukuri kw'Imana. Yahise angunda pe. Uriya mukobwa yambwiye n'akazina. Yego, hajya ngo yitwa nde? Yitwa Bukumi. Okay. Nanjye namubwiye yuko nitwa Imvange. Ako kazina ni neza. Hey. Imvange Bukumi. Imvange. Bukumi ivanze na Bukumi. N'Imvange. Hanyuma rero arambwira ngo nzajye ngiye kumusura. Yego. Ubwo buriya nyine dupanze umunsi ryari tuzajyaneyo, kariwo nshuti mfite. Mbu munsi rero wa mbere nzajya mu kazi, kuwa gatatu. Yego. Kuwa gatatu ni gahunda. Urakoze Tuzaboneka. cyane, tuzabonana ejo. Yego. Hey. Yewe, inzira ndi gucamo n'ubu ndarahura na chérie wanjye koko. Ngize amahirwe ariko twahura pe, byaba ari byiza cyane, byanshimisha. Ariko soko uduceri namuhaye yazaba yaradukoresheje agashinga ko gucuruza ra, nawe nabimubwiye ko kangende tu. Hari igihe cyo wenda yaba yarabitekereje, ari umuntu uzi gutekereza ukuntu urugo rwubakwa, usanga yarabikoze tu. Ariko ko chérie wanje namubuze, nzamubona ryari? Ariko uru rukundo narwo ruzana. Yewe chérie, uziko nakurangariye bigatuma ngwamwa. Komera cyane ko narakubuze, chérie wanje. Niba usigaye ukora nabi, nabonye indebe. Aha ni neza cyane, ndabishimye. Ureba se kabisa, urushoro warukuye hehe? Nararukoreye, none gutya mfite 1 000 000. Ayamwa. 1 000 000 niyo mfite. Ukuntu tugiye kubikora rero, komeza ucuruze gutya, noneho ukuntu bizagenda, uzahita unyongera, tuzahora dukondesheje, tujye kubaka. Ndaje. Niko rugo rwubakwa. Yakora nk'abantu bazi ubwenge. Leta ndi kukoshya ngo noneho waba uracuruza, twazakongera guhura. None umusira ntari biduwe kuwa kabiri se? Ndaje. Yego, kame ngiye, hari umuniga twahuye w'inshuti yanjye ubitaga Imvange, none najya kuba ngiye kureba mubwire n'ibyishimo n'ukuntu nzanze umeze. Numva ukuntu bimbwiraho, numva ukuntu yangira inama y'ukuntu twagubaka. Sawa. Byiza cyane. Sawa. Poromosiyo. Jardin yanjye, iyi jardin mere Megisi we yagiye, mere Megisi yajyaga araza hano, iyi jardin yanjye akari kuyitoraguramo ino myanda. Hako mere Megisi ntiba uriya mungu duherukana ari kumbwira ngo agiye kwakira agakiza, amutipe ndaratumira abantu, nta muhungu yabaye ute? Ha, Yesu azasanga akiri muri biriya tu ndacyo. Ariko imyanda iba yaje muri jardin yanjye aba yayikuyemo, ariko agakomeza. Akifata kuri meremegisi we, ariko cya buriya kuri Pantekote yambwiye ko ariho azabatizwa, ariko reka mwitegure, birashoboka ko agiye kunzana ubutumire muri iyi minsi, ndamurindire. Ubukwe bwanjye buzaba ari ibintu by'ibirori pe. Abantu bazarya amafiriti. Icyo nziza akazandwerera, afite amafaranga.